reka mpere ku bakipe atandukanye yo mu Rwanda birumvikana akomeje imyiteguro itandukanye cyane ko shampiyona ni ku itariki 18 kugeza ubu ngubu ntakirahinduka ukwezi kwa 8 ariko hari nani makipe atandukanye ataramenye ko bizagenda ataramenye igihe zatangirira imyitozo ariko ubwo reka mpere mu ntara ngaruka mu rwa mukuru w'u Rwanda Mugira neza Jean Baptiste bakunda kwita Migi yari umutoza wungije mu ikipe ya Musanze Football Club yamaze kwesheza mu ikipe ya Muhazi United abantu bamwe bimusanze kucyumvirizo nateyemo ngo staff babyishimiye cyane kuba Mugira neza Jean Baptiste Migi ngo yagiye bivugwa ko niyo staff ariko ubwo niyo bayivuga ko ngo bari babangamiwe nawe cyane ngo yari umuntu ukunda guteranya cyane cyane staff n'ubuyobozi bikirero ngo abantu bo muri Musanze rwose cyane cyane abasanzwe Musanze babyishimiye bishimiye igenda rye cyane bikomeye ubwo rero ni uyu tugiye kumubona giye gukorana na Runemesha Emmanuel bafashe ikipe ya Muhazi muri gahunda zitandukanye birumvikana kugubaza ntibura natangira imyitozo ubwo Runemesha azaba ari kumwe n'uwitwa Mugiraneza Jean Baptiste Migi tunyarukire mu majyepfo mu Bufundu ikipe y'Amagaju yarasinyishije undi mukinnyi Numunyezamu witwa Kambare Kiro DMRC numunyezamu kiri muto afite imyaka 20 yakinaga ikipe etwa FC Etoile du Kivu yasinya amasezerano y'imyaka 2 mu ikipe y'Amagaju birumvikana aje gusimbura Ndikuriyo Passion ni mugoro wamvugana na Matayo Musafiri yambwiraga ati birakomeye ati tuzanye muzamu teye ubwoba bamufitiye icyizere cyinshi ngira ngo ahubwo birenze n'uwo ruhari ariko nako amagaju ari ukuntu nayo ari kugenda bigendamo neza yarekuye umuzamu yamaze kubona undi deja Rayon Sport imusinyisha na indi nayo yerekana undi amagaju ari ukuntu bari tayari ubwo rero nuko bimeze reka nikoze hano I Kigali nyuma yo kubona itike yo kuzamuka mu cyiciro cya mbere mu mwaka w'imikino uyu nguyu turimo nyine ikipe ya Vision Football Club yamaze guhakazi umwongereza witwa Cole Mushaun Selb umutoza wigeze kwa umutoza wa Etenseri hari Rubavu abaye umutoza mukuru w'iri akipe y'Rubavu abantu barabyibuka ubu rero numutoza w'ikipe ya Vision Football Club amakuru amenye nuko yahawe umwaka umwe w'imikino umwaka we wa mbere John Bosco birungiye amusinyishije umwaka umwe ubwo yatandukanaga na Etenseri murabyibuka ni ikipe iri mu bihe bibi cyane bya mikoro bikomeye aravuga ati ko mpamvu zanye bwite ndigendeye ubwo rero yahageze ahita natangira akazi mutagira ngo yahageze wenda arahagarara yahise atangira akazi muri Vision ko Vision izatozwa nyine n'uyu nguyu nkubwiye azungizwa na staff yose yari isanzwe iyobowe na Muvunyi Fils Vision ntagira amenya neza abo izasinyisha mwaka ukurikiye w'imikino ugiye kuza ariko kuri Mutebi Rashid baramwifuza kuko babona ko abafasha iyo ahari ariko ngo arabakoroga cyane ngo yarabagoye mu gihe muri bayi mu cyiciro cya kabiri ariko bati nitumwongerera amasezerano ari mu cyiciro cya mbere ari muri comfort zone aho tuzamushobora kweri bafitemo ako kantu kakoba rero ariko Vision yatangiye imyitozo ku wa mbere nayo ifite abakinnyi bose yazamukanye nabo n'ibiri gukoresha kugeza ubu ngubu mpamereje mu ikipe ya Rayon Sport umunyezamu twari dukomeje wavuye mu ikipe y'Amagaju witwa Ndikuriyo Passion Rayon Sport yari ibitangaje ko yasinye amasezerano y'imyaka 2 mu ikipe ya Rayon Sport hanyuma uyu Ndikuriyo Passion abaye umukinnyi wundi w'umurundi uvuye mu ikipe y'Amagaju hari ukuntu rwose Rayon Sport iri kubona abakinnyi beza isoko ryayo rwose mu Magaju ari sawa nyuma y'urukundo Abdelrahman hiyongereyeho na Ndikuriyo Passion bose ni abarundi bariyongera kubigeze guturuka we kandi ahera Rayon Sport rwose arabafasha yitwa Shaban Hussein Shabarara nawe yavuye mu Magaju kandi yitwaye neza rwose mu gihe cya ke ari muri Rayon Sport akiva mu Magaju hanyuma rero uyu Ndikuriyo Passion n'abandi bose n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bakwiye kumenya ko imyitozo ya Rayon Sport iratangira kuri wa gatanu saa cyenda hariya mu Nzove nibwo Rayon Sport itangira imyitozo Rayon Sport yamaze kubitangaza ko ku wa gatanu saa cyenda mu Nzove nibwo imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport izatangira abantu bose babyifuza amarembo azaba afunguye ntabwo ari nka cya gihe reye gukina na APR bajya muri mbere gato yo gukina umukino wa gicuti muri Stade Amahoro imyitozo kuyibona ntabwo byari bikunda ariko kuri iyi nshuro imyitozo rwose ngo iremewe ababishaka bose bazasimbukireyo
kuwa gatanu saa 9 hariya mu Nzove Rayon Sports ifungura imyitozo ku mugaragaro yitegura iyi sezo. Impuza mashyamwe y'umupira w'amaguru muri Afrika y'Iburasirazuba naho hagati ni Sekafa yamaze kwemeza ko amakipe 12 yonyine ari yazakina Sekafa Kagame Cup y'uyu mwaka. Aya makipe ntago arimo Police FC yo mu Rwanda, ntago arimo Tupisa Mazembe Engreberi yo muri Congo, ntago arimo Nyasa Big Bullet yo muri Malawi, zari zatumiwe none ntago zirimo. Police nengo yaje kureba ngo rarebira abate oya abo turi tayari. Amakipe ya Yanga ndetse na Simba zo muri Tanzania na Vitoria yo mu Burundi zona zo zavuyemo hakiri kare. U Rwanda ruhagarariwe n'ikipe ya APR FC ni nayo nyiza biri yo kugeza ubu ngubu. Amakipe rero bidasubirwaho agomba gukina Sekafa Tombola iraza kuba uyu munsi saa 11 zo mu Rwanda nibwo Tombola ibube, tukamenya ngo APR yisanze kumwe nande nande nande. Singida iri yo muri Tanzania, Coastal Union yo muri Tanzania, Gor Mahia yo muri Kenya, Express yo muri Uganda, Simba no Vira Sport Club yo muri Uganda, Djibouti Telecom yo muri Djibouti nyine, Tekada yo muri Somalia, El Merreikh yo muri Sudani na Ariwadi yo muri Sudani na Jeki yo muri Zanzibar ndetse na APR yo mu Rwanda. Abantu bavugaga ati rwose ubundi iki gikombe APR yakabaye kizana ibikipe biremereye binini byose byabivuyemo birigendera. Ubwo rero Police cyo twashaka kuvuga nuko ntago ikigiye muri Sekafa APR niza bihagarira Rwanda kandi tumburirisa 11. Ikipe ya AS Kigali bikomeje kugorana. Gahunda y'imyitozo kugeza ubu ngubu ntabwo izwi. Nyuma yuko umujyi wa Kigali bwose usa nkaho udashyize imbaraga mu busabe bwa AS Kigali, ubu ngo komite ya Shema Fabrice chairman wa AS Kigali ngo bagiye kwicara abaterane barebe uburyo bakwisuganya bagakemura utubazo tumwe na tumwe bafite, hanyuma bakareba ko batangiza imyitozo cyane cyane bije bikurikira ko umujyi wa Kigali hari ukuntu ngo watereye agati mu ryinyo cyane cyane ku ibaruwa bari banditse boburije ko mu minsi itatu bagomba kuba basubijwe ku bijyanye na miliyoni hafi 900 umujyi wa Kigali wasabwaga na AS Kigali ngo bitaba ibyo AS Kigali bakayisesa. Ariko siko bimeze, siyo makuru ahari. Amakuru ni uko Shema Fabrice agiye gukorana na bagenzi be inama bakicara bagakemura utubazo tumwe na tumwe duhari, bamara kudukemura wenda bakazategereza ubundi bufasha cyangwa indi support cyangwa igisubizo cy'umujyi wa Kigali. Ariko ikipe ya AS Kigali ubuzima bwakomeje, ubwo bidahindutse nabo rero ngo bashobora gutangira imyitozo ku wa mbere cy'umweru gitaha. Tukiri kuri hano mu mujyi wa Kigali, Kiyovu Sport binyuze mu muvugizi wayo Minani Hemed yavuze ko ikipe ya Kiyovu Sport itazasubukura imyitozo, niko yambwiye, mu gihe cyose bazaba bagifitiye umukinnyi wa Kiyovu Sport ideni no mu gihe bazaba bagifitiye abafite ibibazo bya FIFA. Bavuze yambwiye ati ntabwo tuzatangira imyitozo tugifite abakinnyi bacu amadeni, ntabwo bishoboka, turi ku Rwanda dukore uko dushoboye kose turebe ko twakemura ibibazo byose dufitanye n'abakinnyi. Arambwira ngo bikunze hatagize igihinduka nyuma y'amatora nibwo Kiyovu Sport izatangira imyitozo, kuko ngo arateganya ko David azaba yaramaze gutanga amafaranga yo gukemura ibibazo byo muri FIFA mu nshya yahereyeho, ntabwo barayatanga. Nibamara gukemura icyo kibazo baze bahemba abakinnyi ku bibazo bari bafitanye byari imbere mu gihugu, babone gutangira imyitozo bagenda bongeramo n'abandi. Gusa nyine amakipe menshi kuyemo AS Kigali n'ikipe ya Kiyovu Sport afite n'amazina akomeye, andi yose muri urebye asa nk'ayatangiye imyitozo n'ataratangiye afite gahunda n'igihe azatangirira. Gusa Kiyovu Sport mu buntu abonye hari urutonde runini rwose FIFA yashyize hanze rw'amakipe yose afitanye ibibazo n'abakinnyi atemerewe kugura, harimo Motema Pembe yo muri Congo ndetse na Mazembe nabo ntabwo bemerewe gusinyisha abakinnyi. Mu misiri nabonyemo amakipe atatu, Future FC, Al Masry ndetse na Zamalek, izi ntabwo zemerewe ko nazo zifite ibirego hariya. Horoya, Raja Casablanca Athletic, Wydad Athletic izi nizo muri Maroc, Africa Stars yo muri Sudan, hanyuma kaza na Katsina Union yo muri Nigeria, Kiyovu Sport yo mu Rwanda, Africa FC ifite mebyiri Royal AM ndetse na TS Galaxy ingi ikinamo Ntwari Fiacre yo mu Nyarwanda, Singida Big Star ya Tanzania ndetse na Tabora United, harimo Club Africa, harimo Sfaxien, harimo Etoile du Sahel, harimo Monastir, harimo Mbarara City yo muri Uganda na Buildcom. Izi zose ntago zemerewe kugira umukinnyi uwo ari wese zisinyisha cyangwa zigura kubera ko zifitanye ibibazo n'abakinnyi cyangwa se n'abakozi bayo bazikorera bakazirega muri FIFA, izi kipe zigatsindwa. Ubwo birumvikana ko Kiyovu Sport niyo kipe yo mu Rwanda iri kuri uru rutonde kugeza ubu ngubu rw'izitemere kugura, nubwo bivuga ko na Etincelles ishobora kwiyongeraho.
mbere yuko mva mu Rwanda akankugure ku ikipe ya Police FC yongeye undi myugaro w'umunyanijeriya yitwa David Chimasi yitwa David Chimezi yakinaga Enugu Rangers amaze guyasinya amasezerano y'imyaka 2 mu ikipe ya Police aje nawe gukomezanya nyine mu busatirizi bw'ikipe muri defense y'ikipe ya Police bitegura imikino itandukanye cyane cyane CAF Confederations Cup Police rwose iri kugenda yongeramo intwaro igisigaye no kuzareba mu kibuga uko bimeze ubwi Police itazitabira nyine nubundi imikino ya CAF Kagame Cup Simba Sport Club twagiye tubona itandukana n'abakinnyi batandukanye bakomeye bafite n'amazina yazanye rutahizamu ukomeye cyane twa Steven Mukwara avuye muri Ashanti Kotoko yo muri Ghana nyine muri champion y'icyo cy'ambere muri Ghana umukinnyi mwiza cyane uyu rwose Simba yamaze kumwibikaho ku masezerano y'imyaka 3 Samuel Eto'o Fils amerewe nabi ishyirahamwe ry'amakipe ya ruhago mu gihugu cya Cameroon yitwa Afka yatangaje ko rifite ibimenyetso ko Samuel Eto'o Fils atari umwenegihugu nako afite ubwenegihugu bubiri bavuga ko Eto'o yahawe ubwenegihugu bwa Espagne mu myaka 15 ishize ubwo yakinaga muri iki gihugu ngo bisobanuye ko ubundi ngo atemereye kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Cameroon abaperezida b'amakipe barenga 50 babarizwa muri Afka bamaze kwandikira akanama gashinzwe imyitwarire basaba ko Eto'o Fils yahitagarika ako kanya ako kazi agasezererwa ku kuba perezida wa Afka buriya rero Eto'o biri gusa nkaho bigenda bimurangira na nyuma y'imyitwarire twagiye tubona nyuma y'ibyagiye ashinjwa harimo match fixing harimo ibya betting guhangana na ministeri ya siporo twagiye tubibona n'abatoza b'ikipe y'igihugu ni byinshi ariko bisa nkaho Eto'o biri kugenda bimugora kuko nanjye uri Kigali wari Kigali cyo genda bizi ko Samuel Eto'o Fils akina muri Espagne yarafite ubwene igihugu bwa Espagne barabikoraga kugira ngo byibuze imisoro igabanuke ni bya kera kuva icyo gihe akiri umukinnyi sinumva ko n'abayobozi b'amafederasiyo na b'amayekipe yo muri Cameroon babyibutse ubu ngubu yarabaye president iryo tegeko rya kabari yaramukumiriye mbere reka nyene satira umusozo rero nyarukira muri Euro imikino yose yo muri kimwe cya munani yarayisojwe Romania inyagirwa n'abahorandi bitego bitatu ku busa harimo igitego cya Cody Gakpo hanyuma Autriche nayo yasezerewe na Turukiye ibitego biri kuri kimwe imikino igomba guhita ikomeza nyaboneka reka nkubwire ko ubwo nyine amakipe umunani meza kurusha andi niyo yakomeje kuwa gatanu Espagne n'Ubudage umwe arasigara azaba ari saa 12 saa 3 Portugal n'Ubufaransa undi asigare hanyuma kuwa gatandatu umwongereza n'abasuwisi umwe arasigara ubuhorandi ndetse na Turukiye umwe nawe asigaye ubwo azaba ari saa 3 z'ijoro tuzite tumenya uko bigenze ubwo mwumve ko Espagne abadage Portugal n'abafaransa bari mu nzira imwe abahorandi Turukiye abongereza n'abasuwisi nabo bakaba mu yindi nzira Angeli Mutabaruka agenda yitegura ndabona rwose yiteguye ameze neza yahageze cyane kuna nawe yagiye dabana tuvuga ngo yahageze bakajya ngo yari yagiye arahari ahubwo yamaze kwitegura reka mbabwire ko Brazil idashoboye gutsinda Colombia kimwe kuri kimwe ku mpande zombi match irangiye mu kanya Brazil irakomeje bigoranye kuko inganya amanota na Costa Rica ane kuri ane ariko Brazil yari ifite ibitego byinshi ubwo nyine bigoranye nyine ko yakomeje nta kundi Mutabaruka ndagukumbuza kuza ku myitozo uyu munsi niba byashoboka cyangwa se basejo wenda basira nimugoroba ya mu gitondo ndabizi ntabwo byakorohera mu gitondo yari kazi ariko nimugoroba urebe ukuntu hagati yo kuwa kane no kuwa gatanu basimbukira muri IPRC baba gabo babiri mu myitozo y'ikipe ya Gasogi United nibikunda uyu munsi cyangwa ejo bashobora kuzaba bahari ariko ndakubwira ariko ntabwo byoroshye amagambo azashyira ivuga mva nono kankubwira turetse nabo urebye n'imyitozo ikipe iri gukora perezida Gasogi Kenneth ku munsi w'ejo nawe yasuye inyuma ya saa sita imyitozo ya kabiri ya nimugoroba turebye n'imyitozo ikipe iri gukora bariya abakinnyi bakiri bato abasanzwemo n'abandi icyizere kirahari rwose buri muntu wese ashyira umutima mu nda atuze yitegure shampiyona we gusa akora icyo agomba gukora numva bibutsa buri munsi bakora ibyo bagomba gukora ibyo bagomba kwerega nta n'ibindi ntabwo ari amabanga ni ugufata telefone babikaho inoti zabo bakoreye ba supporting equipe kugira ngo nyine babane n'ikipe mu buzima bwawe bwa buri munsi mwumvise perezida Gasogisho avuga ko intangiriro ukarakanye nyine atakashimye ku munsi wo gutangiza imyitozo rwose ariko ubwo buhoro buhoro no kugenda nkaza imisatsi ubireba
Ajya ni insinga. Aha bimeze bite rero dufite iki? Abarimu bazindukiye mu myigaragambyo kubera kuri mishahara yabo ngo ari mu gihugu cya Uganda. Ibyo ni inkuru ngufitiye mu gitondo nk'iki ngiki kabisa. Kubera kuri mishahara? Kubera kuri mishahara yabo hanyuma Dr. Frank Habineza arasaba ko njyanama yose y'akarere ka Ngoma yakurwaho vuba na bwangu. Ese ni ukubera iki? Hanyuma kandi mu yandi makuru ngufitiye ndaza kukubwira ko Tuadera Perezida w'igihugu cya Centre Africa yitabaje u Rwanda ngo rumufashe kwigobotora Wagner. Ese byaba byagenze bite noneho? Hanyuma kandi ngufitiye n'andi makuru menshi cyane menshi muri Haiti ndasimbukirayo muri Congo birumvikana ndajyayo mu mibundano hanyuma rero n'ahandi. Okay.